ntamwataka ngoye nawe. Aka kanya ndu mukinyi wa Rayon Sports. Numvikanye nayo imyaka ibiri. Mpamvu nahisemo Rayon Sports nuko ariho nzabona umwanya wo gukina, kandi ikaba mboneza anamfasha no kujya mu ikipe y'igihugu, nkaba nanasohoka hanze y'igihugu. Murakoze. Nibyo koko, Rayon Sports ni ikipe y'abanyarwanda, ni ikipe ikunzwe n'abantu benshi, ni ikipe umuntu aba ari kuri pressure kuko abakunzi bayo baba bashaka intsinzi, baba banyotewe n'intsinzi cyane. Ariko aya nta pressure nayo, nta pressure nayo. Ngenda bizi nzi adapta hamwe n'Imana bizakunda. Ubutumwa nagenera abayobozi ba Marine, ni abayobozi baduhora hafi, ntabwo bajya bahwema kudufasha muri buri kimwe cyose dushaka. Ni ababyeyi muri rusange, badufata nk'abana babo, kandi baduha buri kimwe cyose twifuza. Ndabashimira n'ababyeyi kabisa, kandi nanubu baracyari n'ababyeyi banjye. Icyo nabwira abafana ba Rayon Sports, nibaze bashyigikira ikipe yabo, nibaze batujya inyuma, badutize umurindi, hamwe n'Imana ibintu byinshi tuzabigeraho. Akoze. Yitwa Hirwa Jean de Dieu, umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon Sports. Kazuye impaka ntaziciye rwose, ibyo ni byo kuvuga ngo urabona ngo Hirwa arabarizwa ahantu habiri, arabyivugiye mu kanwa ke. Wari umukinnyi wa Rayon Sports Murera, wasinye imyaka ibiri. Impamvu nagiyeyo ni uko ari ahantu nzabona umwanya wo gukina. Umukinnyi ufite ubwenge cyane cyo arakireba cyane, nibyo ikipe ishobora kugusinyisha, nibyo. Ariko bitewe n'abo uhasanze uzabicaza. Ariko Rayon Sports ni ikipe n'ubusanzwe yakina bakareba n'abahari batamurusha. Ni urugero kuvuga ngo ni Samuel ukina na Clement wagiye, ni ukuvuga ngo umwanya arawufite. Bitandukanye n'ahandi yagurwa ahasanga abakinnyi babanzamo. Ariko abakinnyi kenshi bareba amafaranga gusa, icyo ntibakireba amafaranga. Ugomba kuyabona ariko ukabona n'umwanya wo gukina cyane. Urumva ko ibyo bintu byombi yabirebyeho cyane. Kimwe mu bintu byatumye umusore asinyira ikipe ya Rayon Sports akigarutseho na Kazungu yari agikomojeho kuri iki cyumweru, bamwe mu bayobozi b'ikipe ya APR Football Club b'ingabo z'igihugu bicaye mu biro, ntekereza ko ari ibya gisirikare hari mu karere ka Musanze, niho babonaniye na bamwe mu bakinnyi turi bugarukeho, barangajwe imbere n'uyu musore bita Hirwa Jean de Dieu. Hirwa Jean de Dieu n'umuntu bita Fisto Nyinzingabo, babakuye ishimwe babakuye mu karere ka Rubavu. Impamvu uyu Hirwa yitabye ni ukubera ko yemera ko yanyuze mu ntare, ndetse akanemera kwitaba ubuyobozi, yumve icyo bavuga, yumve ikibarimo impumeko. Birashoboka ko bamuha inama, birashoboka ko bamubwira buri kimwe cyose. Hirwa agezeyo yabwiye abayobozi b'ikipe ya APR Football Club, barababwira ngo nubwo muri kumpa amafaranga menshi, njyewe ikintu cya mbere ndebaho ni ugukina. Ndashaka gukina, ntabwo nye ikindaje inshinga ari amafaranga. Ndacyari muto. Icya kabiri, mufite Buregeya Prince, mufite Nsabimana Aimable, mufite Placide, mufite Nigena Clement wamaze gusinya. Njyewe maho ngaho nzafitinga he? Njyewe rero icyo nahisemo niki, nahisemo ko umukinnyi wa ekipe ya Rayon Sports ava aho ngaho yumvikanye nabo mu buryo bwiza butuje, anatanze impamvu n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR rwose baramwumva, banamuha n'agaciro. Uyu musore yasinye kontra y'imyaka ekipe ya Rayon Sports, nyirango twabivuze imyaka ibiri byararangiye. Intare urabyibuka uburyo byashakuje ibintu birebire cyane, ariko igihari cyo nuko ni habaho no kuvuga ngo hari ekipe ishaka indezo kuri we, izahabwa centre yaturutsemo. Indezi ihabwa centre, ntabwo indezi ihabwa ekipe ya deuxième division. Indezi ihabwa centre yari z'umwana. Kazo ibyo n'abantu barabyumva neza, abantu ntabwo bazi kubitandukanya, kuko ekipe ya deuxième division yaba Intare cyangwa Interforce cyangwa indi yose ntirera, ntabwo umwana aba yararerewe, bafite amasezerano ye. Yanabyivugira avuga ati ngewe narewe muri centre bita Angels. Yabyivugiye ku giti cye y'ikinyinya, niyo munagani yora kubwira ati ngewe n'umukinnyi wa Angels, nge nagiye mu ntare mfite imyaka 18 mfite indangamuntu yanjye, nge nagiye gukina deuxième division, ntabwo yandeze. Ngarewe ndya muhire Kevin, ntabwo muhire Kevin ari wisonga, reka. Aha, muhire Kevin wa Santos hano gikondo.
nubwo yagiye mu isonga ariko afite ahantu yarerewe abarizwa cyane kuri YouTube cyane abantu bamurebe ejo naramubonye ndamwitegereza afite tayi nkiza barwatu bya Abdul nyine ni umuntu aherwa ni umusore ni umuntu ebana ni umuntu ukomeye ku rwego rw'umukino mbere yarambeshye arambwira ngo hirwe ngo ni umuhanga ntabyo yarazi yigeze kubaza Rudifu ngira ngo niba Rudifu niba ari sinibuka bane nta musore w'ibigango ni wahete ni uyu muhanga ariko natunguwe no kumva rw'ikinyi w'ikinyinya abantu bamureye kuri YouTube cyane baramubona toza aho zere twabonye anga ni umusore ku rwego rukomeye cyane ku buryo ni nabyo namubajije ejo urumva okwi Emmanuel ukwaganira n'abayobozi ba Kiyovu Sport na bamwe mu bayobozi twa Kiyovu twaganiriye okwi yarabwiye ngo uri mu defenseri n'umunyarwanda match ya mbere bakinye Marini batsinda igitego kimwe rubavu muri champion baramubwira bati ni umunyarwanda buriya yaramufashije bishoboka match eshatu bakinye na Kiyovu okwi ntazamarebamo buriya misiyo ye iba ari okwi bace muhanga ntiyayikinnye uyu ngowe babatsinda biri kubusa yararimo Jado yararimo hirwa yararimo ejo bundi uko yatsinze mu gitego harya uko yatsinze mu gitego nicyo ngicyo ariko matches zose okwi cyaramufataga kikamushyira mu gatuza kikamujisha iminota 90 okwi arababwira ngo mugure uriya mukinnyi Kiyovu Sport uwo bita team manager baba ubwo navuga ibyo umuhungu yatubwiye ejo Baba baje kumureba kuri hotel inshuro nzirenze nye ubwo Marine abagiri kuri camp hano kuri Rafiki bategura matches za Kiyovu Sport mu gikombe cy'amahoro harimo match ya Kiyovu Sport banayitsinze ariko akabakwepa yambwiye amagambo biramwe ngo ngenda kiniye APR ni Lyon Sport nta yindi kipe nshobora gukina sinakinira Police nta magambo ye sinakinira AS Kigali sinakinira Kiyovu atari ni APR nayo magambo yanyibwiriye atari APR ni Lyon Jimmy niwe muhamya na Cedro nayo makipe abiri kuri we ni APR cyarese rwarasubiye inyuma yewe nayo magambo namaze nta mwataka wakuguye nta mwataka wigeze ungora ngewe ubwo bivuze ngo bizahirwe muri Lyon Sport abari yo nyina azabahiriye umusore hirwa ni umukinnyi wa Lyon Sport na warabyivugira amasezerano yarayasinye ikibazo ahubwo zakina nande Foster barimo barashaka Foster bakuyemo Foster bakuye amaso ahubwo umuntu ushoboka ni Eric Ngendahimana ku kigero cyo hejuru cyane byari Sigali byahindutse mutoza mutoza ushaka umutwaye biranashoboka ko mutoza mutoza ejo Francis anga arimo ejo niwe watwibwiriye yuko ariwe muntu wagiriye inama Eric yo gukina muri Axe Francis kuva muri police arangije sezo ari umwe mu badefenseri police yigeze kina muri Axe police ni yagiye kina match babaga babuze nyine ngo ari ngo bigeze ko babugeka ariko ari ngingo ngo yaramwegerera muganiriza umuntu mujye muri Axe ni yetenda yiregeje etsiye ni muri Kiyovu ndabizi yari ngingo yasanze kina muri Axe ari muri police ngo yaramubwiye kuribuka ava muri police Ngendahimana agenda yagiye asiga hari ngingo muri police atamushaka unabyibuka abantu baravuga ngo baranarure ntamwemera ntanga uko byagenze nabizi umuntu aduhe filime yose yavuye muri police afata ko ari mekanika adashoboye ajya muri Kiyovu ahageze Juvenal aramubwira ati ikibazo cyawe na nuriya mukinyine karamaze sezo mu bakinyi ngo adakeneye arimo Juvenal aramubwira tukeneye kwicarana na Eric amukarangiza ikibazo cyawe ukunda kize yavuye muri Kiyovu yavuye muri police utamwemera ariko jewe sinshobora Eric ntashobora kwicara kusanza abanzamo Etienne yatangiye kumukira muri defense shaka ukuntu nangiza ikibazo cyabaye kiza rero nanjye nshima nuko bicaranye bakaganira baraganira nk'abagabo ikibazo kivaho uyu munsi ni abantu bameranye neza ni umukinnyi hari ingingo yizera umumaro asigaye yemera ngenerwaho urumva rero bishobora koroha cyane ko yanamukurikira akajya muri reyo biroroshye cyane ahubwo nakora icyo kintu nabakoze ikintu kiza cyane nufata yirwa na Ngendahimana muri defense Samuel akaba ari kuri bande tush umutamenwe cyane kuko Rayon Sports mubyo ari keneye ntumbwire ngo basamwe ni igisubizo Samuel ajya kuri bande tush udafite imbaraga defense shaka abanyimbaraga abanyingufu anashoje nabi Samuel ashoje nabi rwose Samuel ashoje nabi muri riyo urabona ko si urwego rwa Rayon Sports turi kubona ko byanze uretse n'umusimbura kuri kuba ari muri izi kipe ntoya byaranze pe kipe nka za Marine urwego sport kine bakinyi bakomeye bivuze ngo rero ni umusore afite tanki ya Ange afite tanki ya Rwatubyaye ni ingiga hejuru ni wa mucika afite ashobora kuba ari mu bakinyi bafite impfundiko nini muri tekinisiye nibwo mbonye bwa mbere mbonye umunyarwanda ufite impfundiko zingana gusa mekanike pe urumva ko nakinana na Ngendahimana umukuriye defense yuriye ngo ni byiza kugira umukuriye cyane nuko Ngendahimana yarakuriye Thierry
nibizarusha kuba byiza cyane cyane hanyuma tukiri muri Rayon Sport reka dukureho urumva yisi gari tegereje yo mugi ntaraza kamba Christian ati mukurikirane ati mashami Vincent yamaze kurambikaho dondo chesain ye PR no umuntu ubitwandikiye ako za mugana diri ko atubwiye ko yagiye rugamba Christian niho tubwiye ko adiri yagiye ati mukurikirane mukurikiranye ndatabaza konzi ko mashami nta konzi ko mashami hari abana atajye imbizi nabo rahariyara iyo gisho ko hari igihu kazungu ubwo kazungu dukurikirane natubaze narankubeshye nta makuru nta makuru menye rwose ducukumbura ino nkuru rwose kuko muri PR byagorana sinaye konzi ko mashami hari abantu muri PR adiri ko yurinde yajya muri Maroc ejo bundi adiri ngo azagaruka gutoza finale ariko kugeza ubu nanjye amakuru numva ntagazongererwa aba amensha amajwi menshi araba katazongererwa kandi yarerekezwaga muri Tanzania muri za Simba keretse niba ari ukugira ngo wenda aperiye kugitutu kandi icyo nzi cy'umusirika ntiwamushyira kugitutu ibyo wakangisha byose ngo Simba sinzi iragushaka ngo sinzi ngo abakinnyi baragukunze ngo sinzi icyo bemeje kiba ari icyo ntabwo ntawubizi ariko nanjye simbihamya ko azongererwa amasezerano ariko kumbwira ngo mashami simbi sinabihamya ariko yajyamo kazungu iki mashami ngo iki none se ugira ngo mashami vena niba adira agiye bashobora guhita bavuga bati ubundi murajya kure mushaka iki mufata mashami vena cyokora nanjye ahantu nsa nzi ko mashami agezemo hari imisozi idahura harimo imisozi nzidahura ariko ntibishoboka muri ayo mayira winjira muri PR niba PR igipangu cyo kiri hariya keretse niba numushakira mu mayira yinjira yo muri icyo gipangu mujye mwitondera amagambo azima abandi se ku Hano aho bita mu nkiki mu nkiki ayo magambo abayobozi ba PR ni sawa ayo magambo ariko abantu bo mu nkiki hiti yo witondera amagambo azo muri iki gihe hashowa kuba hari umuntu wa PR mutekerezeho Oya ni kuri YouTube channel ya Hitimana bisomye n'umuntu. Ni kuri YouTube n'umuntu gutse. Ntabwo ari umuntu umwe. Nabyo nyine yacyomekamo nibyo mvuga nti Hitimana ajye yitondera ubwo butumwa. Hari umuntu muri PR wisunseka. Hitimana nako narimbonye gusa. Birashoboka kumfana yakandika. Yakanditse rwo. Mu rwego rwo kumusabira uwo mwanya. Ariko hari umuntu muri PR unsetse. Ariko ni umukinnyi. Umukinnyi se yamenye ngo barazana uyu nuyu. Arasetse. Arambarara hasi. Kini yabwirwa niki? Karabaye ngo yarasinye. Ngo yarasinye. Kambaza kabara gashya kabara gashya kazungu Clever nyamara hari abantu bafana bakunda amakipe banafite n'amakuru y'indani mw'abantu ko nabyo bindi byose antara umuntu ukubwiye ni ukwizerwa uyu muntu ndamwizeye cyane niba urumva byose ubishyira ku munzani ukareba niba bavuga ko ibivugwa nyine hanze niba uri uhari atazongererwa ariko gushaka kunina byo ntabwo si umwanya nari ngiye kuvuga nti kwa marushanwa azatangira mu kwa munani ari vuba gushaka umutoza wundi ntabwo si ibintu bigoranye cyane pa bya bintu bikomeye kazu ariko Askari nawe diru nkiza zikora hakiri kare nabyo birashoboka ntibivuga ko n'abakiriya ariko icyo nzi cyo Askari ntakangishwa ibintu byo kumbwira ngo Simba nushaka kuvuga Manchester United nushaka kuvuga kugusha aya biriya bya Simba byo ntibyari gushoboka urumva bishoboka Hitima aya diri twanabajije igisubizo yaduhaye nese Simba irashaka umutoza wo muri South Africa ufite ibigwi bana bita ngo ni backseat bana vuze ko mu gisigaye no kumushyira hanze ngo yanahageze umuvugizi yo Simba yavuze yavuze ko umutoza mushya ahari nanjye hano nagize kibazo waratubwiye ngo adiri yaragiye ndibaza umuntu ugiye afite match hari icyumweru kimwe afite finale ngo azagaruka kwitoza ariko finale none se atarakoresha imyitozo bimara iki kazo kazu turi kwa gatatu ahari nta cyumweru gisaza aryamye mu ahari wenda harimo gukanga ati munyenye kasari mu ntama ziwe cyangwa harimo ko kwambuga ni finali kwisaba umutoza kuba hari kasari mu ntama ze imuhanga kabgayi aho ngaho niyo bakambitse hanyuma undi ibere muri maroko ashobora kuba harimo no kwikanga nyirango aho ashobora kuba forusa dore ngiye hari akandi kantu nabonye mutitegeje ashobora kuba atambikamo kongererwa nyirango uzi ko hari igihe ushobora kureba umuntu gusha yashatse guforusa kongererwa guforusa ntibishoboka akora utuntu kazi iyo umuntu atishimye irabibona ku itimu nka APR iyo umuntu atishimye irabibona kazi muremera ko muri iyi minsi niba mwararebye kuri magene rose wafuruza gute niba mwararebye igihe umutoza niba rais w'icyubahiro atakwemera n'urugero wese wafuruza ngo nyire mu nzira ye magene niba mukuru wa magesha atakwemera n'urugero fande kazura wafuruza se ngo nyure abona abantu babiri bakomeye kuri APR perezida w'icyubahiro umugabo w'ingabo mafuru genero inzira nyuma se ni iyo busamo kazuko chairman ntabwo yafata umwanzuro wenyine nibishoboka adiri yarabivuze si ibintu by'ibihimbano yaravuze ngo
mu gihe nzagirirwa ikizere na chairman w'ikipe ya APR Football Club gukongererwa amasezerano kwangiye cyangwa kutayongererwa mu biganza by'abantu batatu President Donnelly Fande kabare bamuvuga mu mazina anavuga na CDS mu mazina aramuvuga aravuga ati CDS ni ushyiro president wa APR yaravuze ngo Fande Kazura mu mazina n'igiye baro ngo nibangirira ikizere bazama amasezerano kazungu na wadiri yarabyivugiye si ibintu by'ibihimbano ariko hari akantu narebye Imana buryo umuntu utameze neza kazungu warusanzwe afite ibinyamuneza mu maso ubona yishimye uhita umutandukanya n'igihe ari mu bihe bigoye maze iminsi nitegereza match za APR ukareba kuri bande tushukareba igitego cyagiyemo celebration n'ibindi bitandukanye uyu mutoza bita Iradia Adiri Kazungu yamaze kwiheba yamaze gukora harimo ikintu bimeze urumva ikipe ni nka yobwe n'amajenerali batatu hari president w'ikipe hakaba bamukuriye bo babiri navugaga bose babasha gukora inama kimwe nuko mu gisirikare wemera umukuru icyo yavuze kimwe nuko nabo babiri ubwabo bashobora gukorana inama uko barutana barubahana ubwabo babiri bashobora gukorana inama ntunabimenye wowe ntumenye ngo kabare yavuganye iki na Kazura wowe ukaburaho gusa ariko n'urugero abo babiri bavuze ati kocha ni nasoze mushaka undi kwa heri ariko perezida nyine ahabwa amabwiriza kuko ati general ngo yaravuze ati ariko nibyo nigeze kuma mu minsi yashize aravuga ati aya mafaranga twishyura umutoza ni menshi ati none si ko ari menshi twajye mu mikino nya Afrika ntiyicare kuri bande tusha akaba yicaye muri stade kuki tutayatanga tukazana undi mutoza mwiza ufite ibyangombwa ujuje ibyangombwa wemewe iyo ngo yararivuze mukuru wa majeshi Kazura urumva yabaye na perezida wa APR icyo rwose icyo kintu yarabaje ati coach ko tutanga amafaranga menshi kuri uyu mutoza kandi ikikaba ikibazo match ntiyemerwe kwicara ntiyemerwe kutoza kuki tutagira uwemewe kwicara uhembwa ayo mafaranga tumuhemba ayo mafaranga wese ukoresha ubwenge bwawe wowe icyo kintu wagitekereza niyo mpamvu ntegeka ko yarabahembwa make akajya mugarura nawe bishyira mu bwenge bwawe ureko umugaba mukuru w'ingabo nawe bishyira mu bwenge bwawe niyo abahembwa make atahembwa menshi none se uyu mutoza utemere kucira kuri bare tushe nibaje nawe kureba match za Champions League urako za championnat azireba bamubwira ati coach dore nguriya afite umuntu bavugana kuri telefone urwose wote ikanga warakibajije rwose cyane amakuru hari yanda aravuga ko shobora kuba ngo yaragiye gushaka lisanse wamenye ibyo byose nibyo tureba ko tuzamenya ukuri tumenye ikijya mbere gusa icyo abantu bamenya gushaka proce ngo gushaka lisanse birashoboka nta wamenya ashobora ngira ngo hanyuma Fisto ishimwe ubuyobozi wa ekipe ya APR Football Club bumwemerera miliyoni 8 arazanga bagira ubwo banwa miliyoni 10 n'umushahara w'ibihumbi 450 Fisto ishimwe arayanga ahava batumvikanye n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club ni mu karere ka Musanze babonaniye ayo ndafite ku isahani Fisto kora makuru n'ubushuko yasinyise ntabwo yasinye Fisto byari biteganyijwe ko uyu munsi agomba gusinyira Kiyovu Sport ntagihindutse hayi nkawo na Rayon Sport imira muri gisata burenge Fisto yahawe promesse n'abayobozi b'ikipe ya APR Football Club ko uyu munsi bagomba kubonana ari ageje imyaka 23 Fisto arayifite makuru Fisto afite ingahera sinza arangije ko ashoje kaminuza Fisto ni mukuru buriya yize igisenyi yigaga igisenyi muri kaminuza uramwana ziko ari umu yakinaga championa gutya niga kandi ari wa mbere mu ishuri bwo ngo yabagwa mbere hano muri biochimie muri kaminuza nabwo yabagwa wa mbere mutinye rero bwo ngo numuhanga cyane ndatinye iyi message ntabwo nziko yakomeje kwiga iriya rubaba iyi message irakomeye kuri YouTube channel bantu ni bayirega imyaka ine ahamaze yari mu kwiga kaminuza hari ibyo tuvuga bikazajya bivugwa na banyiri bwite urumva uyu munsi ntabwo umuntu yakwemera ko ari nibwo ari bubonane n'abayobozi ba ekipe ya APR bwa nyuma Fisto niba aramuka batumvikanye arahava ahita asinyira Rayon Sport cyangwa se Kiyovu Sport imwe muri zo ariko ku mafaranga ntibigeze bumvikana uko nivuze ni biki imyo mwabwanga banditse ko nabivuze kuri YouTube channel ndabibona kuri message wayibonye message ntitwayivuze se ubushize kazo ntubyibuka wayibonye Anete mugabo ko nabaye mbona zo n'indi version kuri mashami Anete mugabo Shura ngongo iki kwa makuru ngamugezeho Kwa mashama zatoza police higiro toma ngo abo mutoza abanyezamo Ibyo byo sinabyemera
ndayimwe furiza ariko jewe ibyo byose nabyemera kuri mashami kimwe na Kiyovu Sport ariko kuri Toma ngirimo kuzana umuzungu kuri Toma mwitonde mashami we birashoboka kuyajyamo ariko kuri Toma aho mwitonde bareho bareke kwitapagura bagarure ndanda bareke kwitapagura bareke kwitapagura rwose ante ubwo warubuze ko Fisto yananirwe na APR uyu munsi ariko barabonana icyayo makuru yonye hagazeho namaguru yanjye abiri kana bona nino mukare ka musanzu umukinyi azonga bakinyi basigaye bahura na APR ikananirwa kuba convinca bakinyi bakigendera bakavuga bati simbihamye haba harabayikizwa kunumva ah cyeretse niba harimo yakode kuba ngo umukinyi ngo twaramureze kandi ibyo ntibikora nicyo rero abana bari kwa koko niyo mpamvuga ngo umukinyi niba yaje 23 ziko birenga 23 abayigenga atarayigeza ubu kimufiteho ubushobozi kandi mu byatumye nikajya muri leyo nuko ahabwaga amafaranga make ngo aperera murezi cyane iryo niryo kose kamarade yakoze wari ubishinzwe ntabwo yanike yishimira ko hari buzabakini bavuye hanze bamurusha amafaranga we ahabwe make ngo kube ko aperera murezi ni nacyo cyane atumye murezi nibyo binagufasha kumvikana nawe mu buryo bworoshye ariko ntibivuze ngo uramuha make kubera ko murezi ni nacyo cyane ateye ikibazo gikomeye kazungu APR ubwayo ntekereza ko ariyo izajya byakira uko nyina bakenye bahuye nabo bazajya bayibwira niba Fista ziko ishimwe Pierre Mario waramwemera miliyoni 40 ukazimuha nubwo nzi ko ari 35 Mblage ukamuha miliyoni 40 Jaber ukamuha 40 Fista akaba yiyamina akakubwira ngo ngenze umupira kurusha runaka na runaka nuza kumubwira umunani barusha bose bo murate umunani bamubwiye umunani bamaje kumubwira umunani arabyanga bagira ku 10 arabyanga salary ya 150 Fista akaba biziko abo babonye 40 rero itari ku 20 Lyon Sport na za Kiyovu Sport namenye ko Kiyovu Sport imira 18 ngira ngo niba ntibeshye na 20 rero shaka bazimo wabyumvishije konoze jando de Fista ndamuzi ubundi kazi umukuri ishimwe Fista ku bushoboza afite n'imbaraga naho yaravuye apera amafaranga agombaga kumuha ntabwo yagombaga kuza kwipasa muri murengo yice miliyoni 30 ariko kubera kwiyaha abandi kazi kubera kwiyaha abandi nawe arayavuga ubwo nawe ramusinyisha ine rero nibashaka menshi bamuhimye akine ndahitima nibashaka menshi mpaya ba Jaberi ubwo nawe arasinyine nyaka ine si yaba na bonye Tanzania bavuga ko ashimana urawo giye kumuha miliyoni 300 za sima mu myaka 3 z'amashiringi ya Tanzania ijana na 20 zacu mu gihe twibeshya hano ngo bakini ngo babona menshi ijana na 20 zacu nuko ngo buri season ni 40 aishi amasezerano mashya agiye gusinya Simba miliyoni ijana na 20 z'amanyarwanda zamu nimero ya mbere w'ikipe y'igihugu ya Tanzania ngo azamu yamushahaga urumva rero kuri Fiston icyo twavuga kuri ekipe ya APR niyo mukinyi ari umuhanga agomba guhabwa menshi niba ari umuhanga agomba kuyahabwa ahubwo hari n'igihe ahabwa batayakwiye cyane ako fisi ari mu bakinnyi b'abanyarwanda fisi ari amerita ku isoko fisi amerita amafaranga menshi kazo nanye ndabyemeye ku isoko bakwiye guhabwa niwe mukinnyi w'umunyarwanda uretse Abedi ugira ngo sicyo mvuje kujya muri 11 ni nomero 10 wagonganye na Abedi nuko ngo icyamubujije kujya muri 11 ya sezo ni Abedi Bigirimana 11 bahari ngenga jo amuse niyo mabu jo ari ngingo kwarahuje na Hitimana barahuje mwarahuje gute Hitimana se mushizemo Hitimana mushizemo oya fiso eh nago mushizemo ageze Jibrine okay wa mukuru Shabarana oya Jibrine agasoji sorry nibyo Shabarana na Nokwi mu gihe hagati yari Pechu Abedi naruboneka kuri jewe naruboneka nange twarahuje ejo mutoza bashyizemo Gigi kuri APR abandi bakinyi shaka tuzi dufite Gigi yanavugwa ariko ni umukinyi wakinye yisezo cyane yaravuze ati nange byarambabaje cyane umukinyi utavugwa Gigi ni umukinyi utavugwa ariko ukina cyane n'ikipe y'igihugu yahamagarwa nandi mbyiteguye ariko arakina akaba yose yavuze ngo nta muhanuzi wabo yego hanyuma kuri APR abandi bakinyi yavuganye nabo ariko bitararangira ni Ishimwe Christian uri muri camp kabwa ekipe ya Sigali baravuganye undi mukinyi yitwa Serumugo Ali baravuganye ariko ntibirarangira bivuze ngo APR ntazi nizazana ridasanzwe cyokora aya ni amakuru nkesha abanyiri bwite reka nyavuge mu mazina sinche ku ruhande umuhungu wagatera ngo yarasinye Etaiba ariko se kuno umuntu atanabanza mu Espoir sindaramubona ngiye kumuvugaho naba ngiye kubiye asojeseza kina sindamubona akina se ku rwego rwa APR arakina asojeseza uwe kina ngiye mfite impungenge kuko umuntu yarambwiye niba ari uko bambamwe batamuzi bati ngo rero n'umwana w'umudamu uzi ko umudamu wagatera yapfuye ashaka undi
undi yashatse rero ngo ni umuhungu uwo umudamu w'umuhungu uriya muho ariko umuntu arambwira ati ni umusimbura ko nari ngize ikibazo cy'umwataka wa Espoir muri APR APR yigura abakinnyi nshi bafropinga na mugenzi bimve nigeze kuza n'umukinnyi uryaye muri Marine muri APR ramunanira none ngira ikibazo ku mwataka ni umwataka washobora APR ngo umutoza ngo yaramushimye cyane makuru mfite ariko nge sindamubona sinshaka kuvuga ku kibazo nawe kiri rero umugese atakomeza kuyitoza ani makuru dufitiye fact dukesha abanyiri bwite ubwo police itegoraga gukina n'ikipe ya APR Football Club umukino wa championnat hari ninjoro nkayandirimbo ngo hari ku mugoroba ngo ngo iki cyangwa hari mu gitondo ushinzwe kugurira abakinnyi ikipe ya APR ariwe bita Eto Mupenzi yahamagaye Usengimana Foste kuri telefone igendanwa icyo bita impamagara kuri inzira mugozi eha yarayifashe kinyarwanda cyako kiremereye impamagara kuri inzira mugozi inzira mugozi niyo telefone iri kinyarwanda cyahitimana kiraremereye cyane etaramubwira ngo wa muhungu we bita Usengimana Foste wabavuganye n'umuntu bita Mani Shimwe Jaber kapiteni ubwo nanze kujya mu bindi hari ibindi ntajyamo ariko ndavuga ibijyanye n'igura n'igurisha ariko hari ibindi twajya mu kuri transfer kugira ngo mukanye dusoreze kuri nyamugira iri joro bari muri hiri topu etaramuhamagara ati wavuganye na Mani Shimwe Jaber Foster ati twavuganye mujye bavuganye sinshaka kubigarukaho kama munyenyeki kwembe na munyenyeki kwembe bari kwa banazungumuza sijui kama bari kwa banazungumuza habari ya nini match tarabu iyo sitaki kujua usiku kabla match ikuwe ni injori joro ryuko match iba telefone zivuye icyorongi zahamagaye muri kampo ya police zihamagara bakini ayo na makuru nkesha abanyiri bwite sinkuru mbarira Foste ahamagarwa na Eto baraganira arambwira ati bavuganye n'umuntu bita Mani Shimwe Jaber ati twavuganye ibyo bavuganye singiye kubivuga kakanya ariko aramubwira ngo turashaka wowe umwaka utamure PR undi muntu wa kabiri twavuganye yitwa Sibomana Patrick Papi ntabwo ari PR abantu ntibaze kubyumva nabe ni Mupenzi Eto APR ishaka na Papi ni Mupenzi Eto niyo magambo yabwiye Papi niyo yabwiye umuntu bita Usengimana Foste abo nabakinnyi bivuze ngo bashobora kwigira muri APR impamvu nabisetse kazu Itimana origenje Sabimana Mabre ni yagiyeyo kandi polisi yamurekuye n'ubizi koko Papi nta gitunguranye ariko urupapuro rwa polisi rusohoka rwabirukanwa amazi umwaka amazibiri ariko iseze byiri yari benji kugira ngo umane umukinnyi wiceye iseze byiri ese niyo buri umwanya muri polisi ari mu benji yari azabona muri APR APR itsinda polisi APR itwara igikombe polisi yasezerewe karindwi akwiriye kujya muri APR ya mbere komeza biganiro mu yandi magambo ubwo rero igisekeje Hitimana ni icyo nyine cyo kwibaza uwo polisi dakeneye ariko nawe ukavuga uti se Nsabimana Aimable polisi ntiyamurekuye ntarabikubwiye ariko APR iramureba ariko uyu munsi Aimable yakinye ameze neza kabisa pari raporo nuko yavuye muri polisi ameze kazu ku rwego rwa APR ntacyo atwaye nawe wamushyize mu ikipe ya sezon ndika rwego gato none se ku rwego rwa APR kazu none se nterekemo Foste Usengimana kazu komeza nterekemo Foste nterekemo Musabo Marise kazu nterekemo Rugira yabo nako ntuza rurangwa mose nabishira wanashyiramo nterekemo inde inde wanashyiramo tsiri tsiri hari matches zigera kuri zinga atakinye mubare yahereye kuri journée ya gatano akina retire ejo ese kutamukizemo kuki utamukizemo ngenda imana gene nahaye manota ahubwo se nese Mabre komeza reka APR yigurire ayo na makuru agutabeshe ariko kwiye ntubura kwibaza papi baramuhamagaye papi eto yabwiye Foster amubwira ngo papi twaravuganye yo ntabwo twabura kwibaza twebwe ntukabura kwibaza aya makuru ntabwo ari yandi yo kumuhanda dusesengura Hitimana akinye benyewe Hitimana niyo mpamvu turabasesenguze dusesengura ibintu tukareba ibyo bintu birahura birashoboka numbwira ngo urabona ngo Aimable ntakina neza ibyabaye kuri yo kwintwa ibonye kira ni shikwereka ngo muri Champions League bizagenda bite hari abataka barushaho kwi ubwo wabyibazaho ibyo bwo ngo urabona ngo arakina neza se bibiri byahise cyangwa ntiwe bibonye no ngo match ikomeye yari yose yahura na APR byabigoye kwizera ko APR ari butsindwa hari kwizera no vuga ngo urapima umukinnyi kuri za 10 na za Etoile de l'Est pima Aimable uwo nguwo kuri matchi zikomeye z'abataka bakomeye ndahamya ko nasugiriza yaza kuba muhari hari kugaragara akazi vumbe rya turababona kuki erega si cyane ni kuwa gatatu kuwa kabiri finali aho gihe cyo nemera Aimable hari urwego wenda atariho ariko
kuvagira muri APR rukuno y'improvince ariko banze rero niyo champion abakinyi bahura nawe ni bande niyo bahura nkubwira ngo reba abakomeye bahuye wewe ipimira umukinyi kuri za Etoile du Rest kuri za izi kipe nyinshi n'abatakazi rero ntazitera se ikipe nyinshi zikinira inyuma Rayon Sport iroroshye nayo ni komeza bakanye kuri APR bivuze ngo nabo ngabo bari mu biganiro nabo abandi tuzamenya tuzababwira muri police Sibomana na Faustin abo nibo mupenzi yeto yababwiye kandi kandi ndahamye ko urupapuro rwa police bazaba ariho bombi bagenda mu basezererwa bombo bazaba police police nta gahunda ifite kuri force yo ku renovera kumwongera amasezerano ndahamye ko babiri cyako muri police ugeramo hari gahunda CIP yabafite yo kongerera Faustin usenga imana amasezerano police amakuru mfite nuko police barakaye cyane bijyanye na rezereta zo ku munsi wa nyuma bigoranye kandi police kimwe mu bintu buriya cyatumye barakarya Nsabimana Aimable harimo n'igitego igize gutanga bahuye na IPR Dani Usengimana bakabisikana bakabisikanira mu nzira umwe akazamuka agizamunda akazamuka vayo kirya sinemera ko ari wagitanze ndakibuka guteze kazu nibukurikirana n'iyo bayitanze muri vide bayipanze muri vide ari ndo hagaranye na Dani agiye kubona mona niwe wari uhagaranye na Dani Usengimana none se yamushikira kuri kosa tanariruka kuri kosa cyangwa ukamukurikira kazu oya kirya sinkimushyiraho okay ubwo rero abo na bavuga muri cyo nibaza ni kimwe abari abashaka kujya ku rupapuro rwa police basohoka rusezererwa basohoka nibo bakeneye kugurwa na APR never twigendere ako gakiko birashoboka ko reka yirambagize gakiko nyuma ya Mustafa wari wasezererwa muri police APR kamugura kana munana APR kamwiruka ahubwo ratwibukije APR rero ahise akurikiraho iramugarura APR se niyazanye Mustafa kandi adakina kanda jamu eh hey, harutuntu ko ndabyibuka ko babimbye ndabwimbye ntibyashoboka none sa peri ntiyazanye ngo Christophe adakina muri yari mu bencher Rayon Sport musiga mu matsinda ntubyibuka tubona mu masegonda gukora arasinye n'ubyibuka suko muri Rayon Sport yamukuye kuri squad ya matsinda ntubyibuka ntabwo yari ihoye yakinaga championa gusa bukuru ntiyakinaga muri yari mu bencher tubona nje muri PR ariko amabura muri zone kuba Usengimana Faustin yajyayo ndetse na Papi Sibomana cyane ko tuzi ko uwabarambagije cyangwa wabamagaye arambagiriza iyo kipe ya IPR Kazu nta gitangaza cy'abakirimo kandi nemera ko Faust usibye match ya nyuma hagaragayemo error nkiri yakinye neza Kazu yari ari hejuru y'abadefenseri ba IPR tubyemere nubwo umusaruro wari muke wari nyene kuri ekipe ya police icya kabiri Sibomana Patrick aba wingi ifite IPR aho bahagaza nizi za miliyoni tubona ziri kwandikwa hano kuri YouTube channel kwemere ko umuntu ushaka kuba muri hejuru n'umuntu bita niba arafinda wenyine abandi papa ari bari oya ni urwego rwabo nyine n'abandi bari hejuru n'uyongera kuri barafi uvuye kuri bench ya police hari hejuru abaka se kazu n'unyemeze ko hari hejuru yabaka oya ni bagize ubwatsi n'urwego rumwe oya fite mato byemere ko bari hejuru yabaka bakaheruka kuri nationali oya wembwira papi wa papi yasubenye n'urwego rumwe wewe n'unabona ushaka kwicara se zigira muri police ngo urashoka na APR zasohoka kusibyo byashoboka ariko se urumva APR yatwa wicaye imyaka ibiri nta matsinda kazu Hega nabo barabizi kwitsinda kurijyamo bigoranye. Wipitsinda urajyanamo baka kwitondali. Urarijyanamo yunu. Birashoboka ko kwiyubaka muzajya mu matsinda nyine. Nese ni hame. Ari muhajiri. Ni hame yuko usohoka. Muhajiri kazu. Ahubwo iyo mbwira ibyo wenda. Gura muhajiri kazu. Arahari hagize imana muhajiri. Ariko gye mfite. Rega abanyarwanda beza nako bari muri PR nicyo twavuga. Mbwira ngo uragura abasimura ba police. Police dashaka. Kwigira muri murera. Mfite uburenganzira bwo gutungurwa mu gihe nakumva APR ishaka papi. Ubwo burenganzira bwo gutungurwa ndabufite rwose ntabwo ari APR bashaka ariko uburambagiriza APR ushinzwe kuyigurira yararambagije ngoye mu kantu yararambagije ya muri murera muri Rayon Sport hari nkuru irimo gutraininga ngo umusore wa ikipe ya Bugesera arasinye bita Didier nde mucyo Didier nimero kabiri ukuri mpagazaho n'amaguru yanjye abiri aya abiri ku makuru nkura m'imbere muri Rayon Sport nta nubwo Didier ari kuri ba nimero kabiri Rayon Sport ishaka yigeze itekereza uretse no kumushaka ntiyigeze mutekereza ubwira gahigi ntaje kuri pressure yo kuzamura ibiciro by'umukinnyi ngo bimukire ku gitutu Didier liste Rayon Sport ishaka ba nimero kabiri nzi uwa mbere ni Serumogo kugira ngo abantu babyumve cyane bari muri duel na APR ni Serumogo bari muri duel ni kimenyimenyi uyu munsi Rayon Sport irabonana na Serumogo natabakwepa umusimbura we yitwa Felicien akina muri Espoir barimo baramurwanira n'ikipe ya Kiyovu Sport afite contrat ye Nkurunziza Felicien kapiteni wa Espoir ibyo ndabizi mbagazo n'amaguru yanjye abiri undi nimero kabiri Rayon Sport yatekerezaga ni umusore bita Bahati Emilie ukina muri ekipe ya Rutsiro kapiteni ni ukuvuga ngo nimero kabiri wa ekipe ya Bugesera
birashoboka ko ari marketing arimo gukorerwa ntari muno kuri liste ya Rayon Sports abantu muri rero bamuhamagaye byo ndabizi batari nakubwiye ngo narakoje ni retired ntagari retired ni hari ingingo ariko umuntu wabyo ryose ashobora yari yatumwe niba retired atahamagaye Prosper ntahamagaye hari ingingo akaba atarahamagaye abo bandi bo ku Rwanda bo ngabo muri Rayon Sports ntibakigira gakiri oye mukinyi reka tubivuge urabyibagiwe oye mukinyi wa ntago nabyibagiwe abo rero ntibakibaho muri rero nuvanga ngo bamuvugishije uriya mutoza ziko azakomeza ngo niwe urahora mukunze pashao pashari atuma abo bantu be baramuvugisha ari muri gym yatangiye gukoresha gym kazu bamaze yasubiye mu kazi ke pashao bamaze kuvugisha umwana yahise azamura ibiciro kuri Bugesera ku buryo ngo yahise abwira ati kugira ngo nongere amasezerano nkuko muri kubinsaba murampa miliyoni 8 n'umushahara wa 500 ayo mafaranga ntabwo gahije yatanga uko nzi Bugesera rekire kuri Bugesera ni menshi ku mukinyi ukinyese zimwe eleganise zimwe miliyoni 8 agumye muri Bugesera bamuhe 5 Bugesera yiramushaka ikeneye ko yongera cyangwa 6 5 zo bazimwe rwose cyo cyo kandi asarere yaba ari nziza kugi Rayon Sports umupetere no urumva isazamura ibiciro urabyumviye izikomeze gushaka nanjye Kiyovu Sports ku bwanje nagomba kwagira ariko se yahamagawe nande muri rohita mara cyo nkwibariza ariko mugira inama yahamagawe n'uriya mutoza wari yahamagawe nande ariko nahe sigari mukeneye abahise naza kumukubwira erega Rayon Sports na Rwarutabura arahamagara nahe sigari mukeneye kurusha kuvuga ngo ufite urukundo Denis na ba Rwarutabura barahamagara muri Rayon Sports uzundi nimero ka Rayon Sports iri gutekereza kugira ngo ubyumve cyane ko ari benshi atanari kuri liste umuntu bita Rugero Yabo Hassan kasusura arashoje abo nimba nimero 4 Rayon Sports iri gutanga ariko police irabakura hehe ntimutekereza habe na gato uyu mwana niyo ngera amasezerano police iramukura hehe nimero 2 police ifite rugere ifite Derrick mucyo ifite mucyo Derrick wapfubye ariko nubundi wa wundi musimbura nakumpira munaniye nawe insinzi hanyuma inde bashaka ko Derrick byara munaniye bura Derrick no munimero se rumugo nawe baravuganye umukinyi bura muri Axel kuba mu kigero kuri 2 urumva kazo se rumugo baravuganye oya se rumugo ntibamubona biragoye urumva igihe Polisi n'ubushobozi ntabwo yamubona ifite ubwo bushobozi polisi ifite ubwo bushobozi polisi asikara arashaka se rumogo na Rayo yajya muri polisi polisi biragoye polisi yatwara umukinyi Rayon Sports nape zishaka nawe kubizi muri Rayon Sports mbibabwiriye kuri imikoro muzasanga ntabeshye nubona ritaya data guhamagaye muwenyewe hari ingingo ntaguhamagare wikwibeshya ngo harundi waguhamagaye Prosper ntaguhamagaye Prosper ntaguhamagare wikwishuka nabo batatu gusa ni wishuka ngo harundi ngo waguhamagaye ngo urabona ngo runaka ariko Foster yizi menya ngo urimura bagari wa gatatu Foster yado ni yagere no guhamagara ngundi ngo umwumve oya police yado ikifuza hano mucyo Didier ongera amasezerano muri Bugesera icyo nicyo gishoboka none ukonvenko uyu mwaka nongera gukina kuri Rite musojeho na perishura kuzakugura cyangwa Rayon Sports cyangwa police mu bihe biri ariko yongera umubiri ajye muri gym umubiri wongere ko n'imyitozo umubiri we ni muto cyane abantu kabiri nta kibazo agomba kuba ari umurabyo kazu agomba kuba yiruka ntabwo yihuta uriya mwana riga ni umutekinisi ariko ntabwo yihuta yihuta kandi afite ibiro bike kazu umuvuduko ku buryo akora imirimo ruse rikari hari umuntu yakora imirase cyangwa se ntabwo yakora imirimo afite tekinike ndabyemera azino gukina ariko umubiri we kazu ni umukinyi ufite umubiri muto muri champion yongere ingufu iyi akuri gym itima kujya muri gym ugakora ukuguru ugakora ukuboko umupira wo mu Rwanda umuntu akugera buri segonda Gesera zifite gym akore mu karere ka Bugesera uri ishirira kazu akore imyitozo yo kugita nge na huraga se na safe muri no agomba kwishyura hano mu mujyi ari nabasugira biyishyurira kugita agari ikipe mu Bugesera sambwira ko idahari uziko gym ku kwezi ari amafaranga 30 kazu abonema y'ukwezi ni 30 by'amafaranga akageza kuri buri munsi n'ubwo amafaranga make cyane batanga ni bake nuko bakuna nuko ayo mibare yabipfuye nyine ariko akwiye kwishyurira so kuri Rayon Sports iyi nkuru reka tuzayivuge kuwa ejo ni kuwa kane kuwa gatanu hari umukinyi utegerejwe nibwo izabirangiye reka tuvuge ko tugiye kubivuga abantu bari tababimenye tuyivuge ituzuye reka tutungurane reka tumuvuge reka tubivuge reka tuzamu reka tuzabivuge icyo gihe urumva umwe mu batoza ati wanguriya mwana twarabanye uriya mupeti niwe mubiri we Didi ngo gym zirahari ariko oya sinabibi cyane nyamara ngo yatse miliyoni 10 muri Bugesera itima uravuga 8 yatse Bugesera miliyoni 10 na salary ya 500 uyu ni umumanager wiwe ushobora kuba mugurisha oya yatse 8 polisi ni mukeneye cyane ariko mbere ya byose akose umuntu za Rayon Sports zidafata umuntu izo za Kigali zatekereza Kiyovu Sports yimira fata mbonyi urumva yajya muri polisi kazo bonya zongera amasezerano muri Kiyovu bonya zaguma muri Kiyovu kubera ko seri umugo ntibishoboka Foster yaduha ikitekerezo hano kwa gatandatu arabati polisi nifate gacinya imushinga ikipe gacinya wowe chance din imushinga ikipe
Sugiyo no mwaka. Mwumu kozi nyinu hemga. Sugiyo no mjini kachinyabu jemera. Mwaka mwaka Korode ya janyi nabari bahari. Korode agomba kuja. Nuvango mwuri staff yari haza sigaramo. Mujemana na mujenziwe kusababa doktor. Hawuni munuza sigaramo mwuri staff tekniki ya kipe yari on sport. Akua mw kit manager ya jie. Uwe. Korode se. Uya umwe waru karikezelera tukwa yi mwuri kio. Jemba. Jemba rari na kazafiti. Mujane mwuri bujesira. Jese nanga kazi mwuri bujesira. Winsheta. No no muri bugesera numvisha abakinyirwa gushaka kujyana yo naguye hasi si wowe bambwiye mu gitondo yitima si wowe umbwiye ngo murashaka kuba bita ngo desa yo muri etensere umusimbura nayamenye gutyo ngo nundi wo muri gicumbi si wowe bimbwiye muri iki gitondo eh hitimana rwose ari gucumaka uracyabikurikirana ndacyabikurikirana uya mumenye uko ni bari ariko se bugesera bishaka bo bakinyi bugesera bishaka bo bakinyi bo simbura se aho ni utinyira so kuri Kiyovu Sport rero mu batoza barimo kuvuga harimo uwo bita Patrice Osehem umubirigi ndumva ari mu gihugu cya Kenya wa mutoza w'ibyanwa byinshi watoje ibyanwa watoje Simba makuru nkesha bamwe mu bayobozi ba Kiyovu nuko uyu mugabo ari mu biganiro n'abandi batoza batandukanye harimo Eric Nshimiyimana hari abandi bifuza kwaza gutoza Kiyovu Mashami Vincent baramwegereye muri Kiyovu ariko arababwira ngo nge nzabasubiza mwe mutegereje barashaka kuganira nawe kugira ngo babe bare bamuha offre ariko Mashami Vincent arabwira ngo nzabasubiza ntabwo arabasubiza undi mukinyi tu Emmanuel Arnold Okwi Emmanuel Arnold Okwi abantu barabyuka ko nabivuze champion itaranatangi itaranakomeza kikombe kitaranagenda ndabwira nti ari Kampala ariko afite contre ebyiri ku meza abantu bati naya anta bati anta burabona n'ibindi bitandukanye bya bindi bavahura bavuga ndabwira ngo Okwi ntibishoboka yaraje Kiyo viramubwira ngo Okwi birashoboka ko twasinya ukora ababwira ngo mutuze nge nzabasubiza impamvu yabwiye ngo batuze Okwi afite offre yo hanze akirimo kunegosia muri biriya bihugu byo kumugabane burayi bisanzwe nyine bihugu biciriritse za Malaysia utwo duhugu cyura aho ngaho yavuze ko nibidakunda ari bwa zicara kumeza akaganira na Lyon Sport akaganira na Kiyovu Sport ndetse yewe na Yesigari yateyemo ishaka Emmanuel Okwi bivuze ngo kuri Kiyovu kwegukana umuntu bita Emmanuel Okwi wabiha pourcentage zingana nizo wahare yo nizingana nizo wahisigari ntabwo okuvuga ngo aryame sisotse naye kenewe bakini bakomeye bakene abakinyi bakomeye cyane ntabwo arabanga bifite basanzwe ikindi kintu buri kuri Kiyovu Sport gishobora kunayigonga gikomeye nabonye gutakaza staff technique gahita igenda kintu gikomeye cyane iki kintu cyatumye hari abakinyi batangira kugenda baseta ibirenge nubwo Kiyovu idashaka kimenye ariko kimenye naho yuganiye nawe arakubwira ati nanjye niyo bampa burango yagomeye abakinyi ariko umuntu wa Kiyovu namwiye ngo buryo ngo kwanga kujya Rusizi nayo ngo yabigize mu ruhare uko inyuma ati tugende urumva Okwi yafataga inshingano nk'iza kapiteni ko bero kapiteni uhari adashoboye niyo mpamvu ngo Kiyovu batamushaka nawe rero arakubwira ati ibi bintu ko mbona Kiyovu Sport biri ibindi bintu kintu kirutirwa kazuri ni maneno ya msemaji mwiswe ni ko bavuga maneno ya mkosaji wabuze ikintu wabuze ikintu avuga ngo avuga ko atagishaka ariko se washaka kumwe ngo Kiyovu ndabyemera Kiyovu yaba ngo sinya amasezerano ngo akabyanga ndabyemera uzi ikintu cyutirwa none se arabyanga ninde umushaka kwanza kazuzi ikintu cyutirwa ushaka kimenye ninde kuko ushaka kumwira uti sinshaka kubera ko amakipe yananirwanira nshaka ingingo ashaka kumutwara muri reyo kiretse ibyo wenda muri reyo ntibishoboka ahubwo ahise Kigali kubera ko bate bari mu murekure ashaka gusanga ifi yakere bakaba babiri kurwana n'umwanya nta wundi uriyo ariko kimenye abantu ubwo nawe nta wundi uriyo kazu ni wa mwana bita Rugero Chris w'igikara hagata wa akeneye umudari ni bivuze ngo bate kuko barashaka kumurekura ari kimenye kurwana n'umwanya na ifi yakere byasa bya bari sawa dore kwa ituma idema kimenye ariko ngo afite ikipe hanze bamaze kumvikana ashaka kuzerekezamo kubyo bari byiza vandimwe rwose mutanga yarabimbwiye itumana ari inkuru mbonye ari umuntu nyereje ubuto ubuze mutangazaje nibuka wakaso wakaso yarambwiye ngo mubaraka wakaso twabwa mu kanya ngo arabizi neza ko ngo hari impinduka hehe ati kipe yange nta wanyirukana uze sezesha tukona kubona hehe muri PR yarambwiye ngo ibyo nari kumwe na Emile Karinda ati ibyo rwose ndabivuga ntafite ubwoba seze itaha ndahari kuko nzi ko hari yo message urayinyereka ariko itumana yateje ibibazo kazo bazo kini kuba kimwe ndi kwifuza mbonye ubutumwa bushwishiriza buvuga ngo abo bakinyi uvuga ntabwo bugesere
Abahese. Ugesera ngo uri bashaka umukinyi twa Danilo Muretenseri. Desai yitwa Desai. Desai na. Agena kuri kabiri ariko najya kandagira mu kibuga. Nimero ya 4. Bya gikomisiyoni. Noneho. Arundo muri gicumbi nawo mu benteri. Komeza ngo urabashaka itimana makuru no yamaye muri iki gitondo kazu. Nazete nabwo ari bugesera no. Ushaka abakinyi batazwi. Anta komeza mu kanya tujye muri nyamugigima. Eh. Ibyo bintu etse nyabyo merase umuzana abakinyi batazwi ba. No etse nashaka abakinyi nako. Etse namaze kumenyera champion mu Rwanda toje Kiyovu atoza bugesera. Abakinyi benshi barahuye muri champion arabazi. Numubwira mu kanaka aravuga ati ariko uwo mwana ndumva naramubwiye. Abakinyi niwe ushaka kubajyana yo kweri cyangwa. Komeza wa muntu komeza dusoze ubundi tujye kuri nyamugigima. Ko ziteje umwiryane muri bugesera mbibonye. Izi transfer? Steje umwiryane ndabona umwe mu bayobozi anyimbwira ati barimo kwifuzwa ngo na staff urumva staff kandi ko nagashye no staff nayo iratera ibyatsi ivuga ko itabaza abo bakinyi turamenye ko ari ukwari ni Jabiri subazana ntarambirwa niba atari gahigi ntabetsiye ni ndu bazana se byavugesera namwe bera matagati wari ubugesera ni ikipe Nikipe igomba kwitonda ku isoko. Mwitonde cyane. Ibi si ibintu byakera byo kugura gusa. Sare ni umukinyi mwiza. Ngo nazanye umukinyi. Sare twara mashimbi na Shadadi. Na Shadadi ntacyo. Nubwo ari mukuru ariko ni sawa. Sengayire Shadadi. Harya Sengayire yakinaga. Yakinye umupira muri gicumbi. Yari kapiteni wa gicumbi. Yakinye umupira. Iryo zina narishaka. Yakaba yaragiye mu gikombe cy'isi bundi cya 2014. Yagize imvune. Yagira imvune. Yagira imvune bundi yari titireri. Ariko ntacyo. Hagati abawucanga cyane ndabizi. Abawucanga. None aba ngaba bugeze barameva ku kirenge. Shadadi bamuguze. Baramuguze. Aba mwana w'amagembo azu mupira. Yazu mupira. None abahita Imana ngo ari kuzana. Abanyo badukeneye abakiri bazwi umwe umwe. Ariko umbwira abo ba team. Barameva. Abo ni babandi mvuganira nzaguye igice cya recruitment. Kuri wo kwi rero. Abo sozira binyuramo. Uko ari hagati. Ngo cyo birimo rakubita kayibwe.